Mwongeye kwiruka nshuti bakunzi mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibe byiza cyane mu mukoshise mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kuri uyu munsi rero nkuko mubibona kuri kamera mu Mavu TV online turi kumwe n'umugabo araza kutwibwira araza kubibwira amazina ye yose abibwire hanyuma tuganire tugirane ikiganiro najya ngo mutangire mwibwira abakuri cyo mu Mavu TV online murakoze nitwa Theophile ntirutwa nkabanari umuyobozi w'ishyaka FDU inkingi mbere yuko mfungwa kuri ubu ngubu nkaba maze iminsi ine mvuye muri gereza rahari ariko twe ntitukirimo nkuko byatangajwe n'umuyobozi wacu madame Victoire Gabire hashinzwe irindi shyaka darifa murinzi ubu rero nanjye nyuma yuko mvuye muri gereza niryo naje gutangamo umusanzu kugira ngo dukomeze ibikorwa bya politike ubu niho ndi kubarirwa twari dukurikiranyweho ibyaha bitatu harimo icyaha cyo kurema umutwe witera ubufatanye cyaha mu kurema umutwe w'ingabo utemewe kugira nawe ubutegetsi buriho no gukorana n'imitwe y'itera bwoba nibyo byaha bitatu twari dukurikiranyweho rwabaye urugendo rurerure tumaze imyaka 2 n'amezi 5 tuburana kuri ibyo byaha urumva byaciye mu tabira kugira ngo tubihanagurweho twari dukurikiranywe turi abantu 10 11 plutôt batanu muri twe rero nitwe babashije kurekurwa undi umwe yafatiwe muri gereza imageragere niho bamukuye kuko niho duhaherukano hanyuma Boniface twagira imana ari vice president wa FDU inkingi icyo gihe bamujyana Nyanza aza gufatwa ya bamufashe mu buryo wabonaga budasanzwe bamubyukije saa 11 za mu gitondo twari turyamye turi hamwe haza abagabo babiri umwe yitwa Inosa Sangano CIP no sasangano ndi yitwa Habyarimana basaba ko bamusohora turamuherekeza ndetse tunabaza niba tudakwiye kujyana nawe kuko twadufite urubanza rumwe bavuga ko bamukeneye wenyine nyuma yaho nk'icyumweru iminsi itatu nyine niho twumvise makuru atubwira ko ngo yaburi wirengero nyuma yaho tuza kujya aho bari bamujyanye uko bamukuye ahimageragere twamenye amakuru ko bamujyanye kuri gereza ya Mpanga gereza mpanga natwe twaje kwibamo baduha amakuru y'ukuntu byaje kugenda ko bafashe umuntu wari umusirikari bakamujyanana nawe ikaza kugera igihe nijoro ngo hakaza imodoka ikamutwara bakamujyana we niho yaje kuburira bwa nyuma twe twatandukanye tukiri i Kigali muri gereza ya Majyaragere nyuma yaho rero we yaje kubura burundu wa muntu wa nyuma baherukanye bari muri gereza ya Mpanga byari bigoshye hari inzira ndende byari ibintu bitoroshye urumva ibyaha twari dukurikiranywe maze kubabwira yewe n'abandi bafungwa bagenzi bacu yakwegeraga byamuberaga ikibazo aba hari bacunga bashinzwe iperereza bari hafi aho ngaho bumvaga ko uwo muntu uvugana nawe hari ibikorwa mufatanyije byari bikomeye rero kuko kubana n'abandi bo mu rupangu rumwe byari ikibazo gikomeye kwisanzura kimwe n'abandi nubwo muri gereza muri si ukwisanzura ariko nibura bo mufunganywe mu abandi baraganira byari ibintu bikomeye no guhozwa ku nkeke bya hato na hato ubuzima bwo muri gereza bwari bugoye ariko bwari bugoye cyane si n'ubwacu iyo ugiye kureba neza usanga en general muri gereza bigoye cyane ko hari n'ibikorwa biri hejuru y'ibyo umuntu aba yahanishijwe ndavuga kuba bamaze guhanwa twe twatukiri mu nzira y'ubutabera camanza bukiri gukora ariko hari n'abahanwe hakaba hari ibigoye cyane n'abahura n'ibihano biri hanze y'ibyo bahawe aho niba warakatiwe gufungwa ugasanga harabandikiwe n'inkoni ara biba bigoye kubibona ntabwo ari njye simvuze kuri njye mvuze no ku bandi harabakubitwa cyane ku buryo bukabije
hari amaseta bagiye yanditse mu magereza atandukanye reka mpere kwizo gereza ebyiri nabayemo mpereye kuri gereza ya mageragere hari ahantu bise Yorodani Yorodani yo ntabwo yomwe abapasiteri ntabwo ntabwo ariyo babatirizamo usaba pasiteri babambo naho bajyana abantu bakabakubita ndonke inzego z'iperereza iyo hari icyo zishaka zifashisha ibyo bice bitandukanye baba barashyizeho bakubita abantu ngiye kuri gereza ya Nyanza yo nsohotsemo hari ahantu bita ku cyokezo naye umuntu adiretere wa gereza yiswe cyokezo kubera ko niwe nyiracyo niwe cyamamaza aho bita ku cyokezo rero bakujyanyeho na ahantu hari amazi atsuka ava mu bihodi aho abantu bahuba harimo n'imyanda hari n'ibiki bakuryamishamo bagakubita bitari imwe cyangwa kabiri nagiye mbona abo bavanamo bakabajyana kwa muganga nibyo bintu bikomeye nagiye mbona mu gihe nari ndi muri gereza hanyuma nsheni ndende ariko ubundi hagaradiwe n'umucungagereza nyine uba ayo wa gereza niwe uhagarariye urwego rw'iperereza ariko no mu kigo imbere haba harimo abandi babafungwa baba baragiye bafata bahabwa izo nshingano ibari sheni ndende rero ariko yubakiye kuri gereza gukubita bikorwa n'urwo rwego ariko cyane cyane nkaho narindi bikorwa na directeur ubwe ariko hari abandi yifashisha abafunzi imbere yita RP RP research pardon na abafungwa aba yarafashe bakabambika bakaba ari umutwe witwara gisirikare ukuntu kwabo muri gereza imbere abo rero nibo bifashisha mu gukora ibyo ngibyo ariko bo babikora imbere nyuma bikorwa n'abacungagereza bahagarariwe na directeur wa gereza imbere muri gereza nabo bacungagereza hari ibyo bakora nako abo banyururu babafunzwe exactement muri gereza barabikora bikorwa nabo bitwa barake ari nabo bafasha mu kubasohora uko mu imbere nta mucungagereza winjiramo kuza kubakuramo abo rero ni umutwe baba bararemye nibo bafasha bagasohora abo bantu bakabageza hanze bakajya kubakubitiranya abakubitwa rero tubagarukeho babazira iki ni mu buryo bwinshi iby'umwihariko ni bijyana n'iperereza uburyo ki bashakamo amakuru hari amakuru runaka bashaka kumenya ni ugusohora abantu bose bakeka ushobora kuba bafite ayo makuru bakabashyira muri ya Yorodani cyangwa ya muri cya cyokezo ubwo niba bakugejeje ku cyokezo hakazamo amavuta niba byanze bikunze barebe ese uyu muntu hari icyo azi hari icyo atazi gutyo kugira ngo barebe ko hari amakuru babona natandukanye namakuru atandukanye by'umwihariko hari nk'igihe bashobora gukeka ko hari nk'umuntu runaka utunze telefone bashobora gukeka ko hari umuntu runaka wenda nge ku rwego rwacu uvugana natwe bavuganaga natwe uko nabyo byari bibujijwe icyo gihe kugira ngo babimenye barafata abantu bose batuye aho hafi uko haba ibyitwa imidugudu kibari ni rumu ni cyumba kimwe abantu barimo bashobora gufata rero umwe mu mudugudu bakareba abantu batuye aho utuye aho uwo bashaka amakuru aho bose barabasohora bakajya kubakubita kugeza ubwo buri wese avuze icyazi na n'ubwo buryo bwo gushakamo amakuru oya ntabwo nigeze nkubitwa abakubiswe niko bimeze hanyuma bo iyo ufunze biragoye kubibaza na cyane ko uhagarariye directeur niwe mukuru kuri gereza niba ariwe waje agashyiraho urwo rwego agafuga ko ari izo nshingano zarwo urumva nta wundi wabibaza mukuru kuri gereza ni directeur niwe ushyiraho urwo rwego icyo gihe nta handi ho kubibaza iyo uri muri gereza nyine ni ugutuza ukabyakira kuva nagera muri gereza ntabwo nabashije kubonana nayo nta bantu muri human night watch twavuganye nta sinzi uyu mwanya icyo babivugaho ariko kuva nava muri gereza ntabwo ndabonanye nawe exactement turakomeza politique kuko icyadujyanye muri politique ntabwo cyarangiye twagiye kubera ibibazo twabonaga biri mu gihugu cyacu
twagiye muri politike kubera ibyo twabonaga dushaka gufashamo kugira ngo bikemuke mu gihe rero bitarakemuka akazi karacyahari tutitaye ku bibazo byinshi duhuriramo nabyo tutitaye ku mbogamizi nyinshi tubona turacyari muri politike murakoze uburyo twafashwe buragoye kubusobanura twafashe mu buryo bukomeye byari ibintu bigoye rwose ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa cyenda mwaka wa 2017 masaha ya mu gitondo saa 2:00 na saa 3:00 nibwo twatangiye gufatwa icyo gihe mu ngo za abayobozi b'ishyaka FDU inkingi batuye hatandukanye haterewe icyarimwe bose bafatiwe mu izo ngo hose hagereyemo inzego z'umutekano zagereyemo icyarimwe bakagufatana nabo bagusanganye nabo ku buryo ntawashoboraga gukomunika kugira uwo yabwira ko yafashwe icyakora njye sinari mu rugo nibyo byabaye amahirwe cyane kuri njyewe byatumye rero hari umuntu watambutse hano hari hacumbitse vice perezida hari harimo n'uwari ushinzwe mobilisation ndetse na trezorerie ambwira ko abonye hano harimo abapolisi benshi mu bituma nkurikirana kurikirana menya uko hano byagenze nshatse kubaza n'abandi bagiye barahirya no hino bumva jinga sanga telefone ntiriho twumva ko ikibazo cyavutse biba ngombwa kunza no kuza hano ndahagera kuko bari babafungiye mu imbere natekereje ko babatwaye nta muntu ukirimo ndinjira binsabye kurira urupangu cyangiramo ninjiye uko nakageze ahansanga baba buheha bose nanjye mbona bamfatiyeho imbunda umutwe utekereza byinshi mu mwanya muto rero numvise bitaza kunyohera guhagarara nta ya makuru nanjye ntabasha kugira uwo nabeha ndasimbuka ndagenda nsubira hanze arankurikira irizoma hanze hari hamaze kugera itangazamakuru babonye hari abanyamakuru bara kata basubira inyuma arandika ndagenda ngeze imbere baba bahamagaye hirya no hino inzira zifunze bamfatiraho ngaho tukiri ku ibyo byifatwa twajyanywe ahantu hatandukanye icyo nibuka cyo nuko ngiye bamaze kumfata bavuze ngo ni mu mujyana ho mwari kujyana babandi yarankanze baramboha maboko n'amaguru babohera inyuma banshyira ahantu uko nari mfunze mu maso ariko icyo numvise cyo nuko hari harimo tuwarete ni mu gatuwarete ubwo nari ntegereje ko banjyana aho bavuze ntazi ntari nzi tutinda nk'iminota 10 hakurikiraho kumenyesha ko ashaka kubanza kujya kunsaka ariko bitewe mu icyo gihe cy'ubwoba nababwiye ko naribajije eske niki cyatuma famiye yanjye niburi menye ko naba nafashwe nkurikije ibyo numvaga bari kuvuga ndababwira nti bo uko nari mbizi neza ko ahangaha nubwo bahasatse ndahari ariko nari mbizi ko nta bintu bidasanzwe twagiragamo umvaga kuko byasa kose baje barasaka fatwaye abantu ariko nta kintu bakuyemo hari ahantu ngenda buri munsi abantu bo reka mbere iki ko rero ba nta kintu bakuyemo ariko nibura nibaza kugera iwanjye hari icyo baza gukuramo habwira nti bo hangira kujya nivugisha hari hano umvaga ko inyuma hari umuntu abandi bakinze bagiye abantu bo ndagenda nje kubiba ati uraduha iki ntumuze tugende gusa ntihari asari cyo mwahakura yari rukanse numva zamura imirindi icyo gihe aho twari turi naje kuhamenya nyine uko byageze aho ndaza kwagera twageze aho baza kumfungura mu maso twari hano i Remera kuri
kuri ku kayitaje kuri metropolitane yarazamutajya hejuru ajya kubibwira abandi baraza mbibasubiramo gutyo aranzamura banjyana hejuru kuvugana n'umuyobozi aruhari ndi mubwira utyo ahita avuga toke nibakorohereze babuhura amaboko yarabohe inyuma bayashyira imbere barantwara banjyana iwanjye basaba ko hamagara umuyobozi w'umudugudu basaba ko hamagara umugore wanjye namaze kugera aho ngaho mbo ko ntacyo nari mfite mu byukuri hari ukugira ngo byari by'ubuzima ntacyo nari mfite arabwira ati sawa ntanje gusezera abana banjye rero nimuze tugende bararakara cyane ararakara ariko icyo gihe nibura numvaga ko ari assurance kuba nibura famiye izi ko namaze gufatwa giye gufungwa numvaga ko bikuyeho cyakindi cyo kumbyara ngo nibanjyana aho bari kujyana abandi aho ntazi avuga nti bo giye gufungwa mbazwa ibyo mbazwa famiye irabiza aho ndi agiye barakaye rero turagenda tugezeyo twageze nunda aho kuri metropolitan nka saa moya n'igice gutyo zo kumugoroba bashyira ahantu mu cyumba bacana amatara cyari icyumba gisa umweru bacana amatara cyane itara rikubita banyegereza igikuta nkandi numva ntunama nari mfite igikote na kuye mu rugo uko bagiye gusaka shyira mu maso agenda haca nk'isaha imwe hagaruka umuntu arambwira ati haguruka tugende nsanga bateguye icyumba bagenda banshyiramo cyari icyumba kinini rwose gifite na douche na toilette naho wa mwanya wose twatinze kuko narahatinze cyane ndaza kuvuga impamvu nabimenye bagikuragamo abari bakirimo cyari gifungiyemo abandi bantu anshyiraho ngaho havuga ati wowe dufite amakuru ni wowe wahamagaye abanyamakuru wavuganye n'abanyamakuru ni wowe wabazanye hariya icyo gihe cyakora nirinda kuvuga mbabwira ko ibindi nza aho baragenda hari ku itariki esheshatu basize nzirikiye imbere n'amaguru hari hazikishaga pingu rino ry'amaboko ritoya risanzwe ansiga mwaho ngaho bukeye mu gitondo ku itariki zirindwi umugenzacyaha witwaga Gakwaya ntari kuba witwaga wenda aracyaha akorera witwa Gakwaya niwe waje kumbaza azatunguranye ashatse kumbaza arambaza eske uribarizwa urategereza ukunganira ndambwira nti no ntabwo nabazwa ndafite unyunganira mu mategeko ariko mu gihe tukiri kuvugana haza wari umuyobozi we yitwa Ruzayire amuhasinye y'ukuntu icyo ntamenye ahita afunga ibitabo arambwira toke genda tuzakuhamagara kuva icyo gihe rero ku itariki zirindwi nta muntu nongeye kubonana nawe abayeho ugahunda rindi sinar ryaga kugera ku itariki cumi n'imwe kuri cumi n'imwe niho bazaniye haje umuganga tuganira ibyo kurya mbwira ati ushobora gufata ibyo kurya hanyuma tugashaka umuryango wawe cyangwa ukunganira akaba yagera hano kuko nababwiraga ko iske naje hano kwatura hari iki kibazo hari iki biratinda ho gato atinda aragenda arabaza sinzi aho yabajije asambwira ko bamwibwiye ko nimara gufata ibyo kurya umwavoka wanjye baza kumuhamagara akamfasha nkaba nabazwa ku byo nkurikiranwe icyo gihe ntumva ntibyari bigishobotse gufata ibyo kurya kuko iminsi yari ibaye myinshi yazanye serumu mfata serumu ndetse tunemeranwa kubyondya kuko yarambwiye ko ari iminsi ibiri nyuma y'iminsi ibiri rero umwavoka akaba yagezaho iyo minsi ibiri yararangiye rero nyunganira ntiya mbonye ataje turongera turahagarara ibyo kurya birahagarara nyuma byaratinze tugumya mu izo ntambara bigeze ku itariki 26 ko twarahagararaga hashira iminsi itatu cyangwa ine tugasezerana ko hasubiraho ibyo kurya nyuma yaho tukobunganirana nkabona unyunganira kuri 26 niho haje umuntu izina ryawe sinababasha kurimenya kuko ni rimwe twabonanye
ambwira ko nshobora gufata ibyo kurya ngafata imbaraga namara gufata imbaraga bagahamagara umuryango wanjye. We niko byagenze. Niko byagenze bahise bamusaba telefone bahamagara umugore azana no nunyunganira mu mategeko nyuma yaho bamaze kwinjira uko batekereza ko haza umugore gusa metre bamwangiye ko yinjira umugore cyakora baramwemerera araza turabonana mubwira ubuzima bwanjye mbaye mu iyo minsi uko byagenze aragenda ariko bamwemerera ko ashobora kohereza metre kuri 25 uko byagenze rero baramwohereje ubwo dutangira inzira zo z'ubutabera kuva icyo gihe numva ni rwo rugendo mbere yuko ninjira mu nkiko bigaragara rwo ni rwo rugendo nagize bamaje kugufungira rero iminsi 30 y'agateganyo wahise utangira kuburana mu mezi irangiye oya iminsi 30 y'agateganyo twayikatiwe ndumva nagize muri gereza ku itariki 26 z'ukwa 10 twarategereje igihe kinini kuko ndumva audience ya mbere twari duteguriwe yo muri hotekuru yari yo ku itariki mu kwezi kwa 7 itariki ntibuka neza naho tugezeyo umushinjacyaha asaba urukigo ko yaregeye ko abona burya nubwo yari yaruregeye rudafite ubushobozi bwo kuburanya urwo rubanza byatumye rero urukiko mu kwa 9 kuwo mwaka n'ubundi ngo ni 2018 rwiyambura ububasha bwo guca urwo rubanza aribo batwohereje mu rukiko mpuzamana bya rukiko rukurikirana ibyaha mpuza ndengamupaka Nyanza twatangiye rero nabwo twari dufite audience ya mbere mu kwezi kwa mbere ku itariki 8 cyo gihe mu mageza hamwe namwe hari harimo indwara tutajya mu nkiko batwimuriye rero ku itariki 12 z'ukwezi kwa 2 mu 2019 nibwo twatangiye mu rwo rubanza twatangiye mu kwa 2 kwa 2019 hari hadutse indwara ngo yitwa iseru mu magereza atandukanye harimo na gereza narindimo ko wabonagamo abantu nyine basheshe ibintu yamaze mu gihe cya mezi nka 3 gutyo hari ibintu byahagaze murakoze ibibazo byaduhagurukije by'umwihariko ni demokarasi ku banyarwanda demokarasi mu Rwanda ubundi nicyo kibazo nyamukuru kitwikiriwe n'ibindi nabyo biterwa no kubura kw'iyo demokarasi ibindi bibazo byose biboneka biterwa no kubura kw'iyo demokarasi kuko nibura haramutse hari demokarasi haraho umunyarwanda ashobora kuvuga ikibazo yahuye nacyo haraho umunyarwanda ashobora kwerekana aviwe ntekereza ko ibibazo byinshi bihari byakemuka reka mbahe urugero niba bagenda bagasenyera abaturage inzu umuturage akagenda akaryama aho mu gihuru nibura ntatinyuke gusanga leta bayerekana ikibazo kiwe ninkerekana ndapfa mu byukuri ibyo bibazo biragaragara ko bigihari ndatekereza nubwo ntaranabireba neza nubyerekanye simpamya neza ko bimugwa neza ni mu gihe rero nibura ibyo bibazo twazaba tubona byarakemutse umuntu yashaka ibindi bintu ajya gukora ari ku imwanya ibibazo biracyahari ingaruka nazigize kenshi turanazitega koko turanazitega bamwe baricwa bamwe baradufungwa mu bwo buryo nyine guhora ufungwa imiryango yacu ikameneshwa duhora none turi hano ejo turi hariya ingaruka zo duhura nazo ariko numva igikomeye cyane ni ibibazo bihari kurusha ingaruka sinibaza niba hapfuye urugero Theophile umwe ariko bikarokora abanyarwanda 2000 ndumva ibyo bintu ntabwo ari ibintu bireshya ntibinganya uburemere
ntabwo binganya uburemere. Ubwo rero nubwo ibibazo bihari dusabwa nibura kugira ibyo twirengagiza kugira ngo tubashe kugira ibyo twarengera. Ibyo bibazo uvuga bihari ubona bisangiwe n'abantu bose cyangwa ni abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi ku biba bihari mu byukuri abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bavutse mu bantu bose bavutse bigenze bite rero donki bavuka nyine hari ibyo batari kumvaho kimwe ibyo bibazo biri mu banyarwanda benshi ariko ibyihariye ibyo mvuga byo kwicwa byo gushimutwa byo ku kwicwa gufungwa ni donki ibyo byo inshuro nyinshi biboneka mu batavuga rumwe n'ubutegetsi uretse ko nsigaye mu iminsi yabwo numva no mu baturage basanzwe basigaye bashimuta umuntu wakurikirana ugasanga nta handi yarabarizwa muri politike ari bya bindi byo kumwikanga hari n'igihe babimwitirira nyine ntaho yarari ariko ibyo byo kwicwa gufungwa gushimutwa byo akenshi bigaragaza rwa mu batavuga rumwe n'ubutegetsi ariko ibibazo nyamukuru biri mu banyarwanda bose bazo nyamukuru biri mu banyarwanda bose aho basenyerwa bicishwe inzara buryo butangwamo imirimo donke management yo mu gihugu y'igihugu ingaruka izigira ku banyarwanda bose ntabwo izigira ku bantu bamwe ahubwo wenda wabivuga nibo numva nta demokarasi wenda tudahuye kuyumva demokarasi ni igiki rero ni ubutegetsi bw'abaturage bushyirwaho n'abaturage bugakorera abaturage aha munyemerere mbisobanureho niyo mpamvu mbanje kuvuga utyo ubutegetsi bw'abaturage se koko ubaye ari ubwawe bagusenyera nta hantu bakujyana bakagusigaho mu gishanga wari ufite inzu yawe nibura ikoroshe eske risque ziri hagati y'umuntu uryamye mu gishanga hadasakaye ni warura aho ngaho hasakaye wowe ushyize mu gaciro urumva ni uwuhe muntu ubabaye akibaza ni ubutegetsi no eske mu byukuri nubwo abaturage abaturage habwo ari buri gukorera kuko bagakwiye kuba babanje bakavuga ati koko bari abantu bari ahantu habi bakavuga bati noneho reka tushaka aho tubashyira mbere yuko dusenya noneho bimuke hariya n'umuturage ntiyabyanga bamweretse tukujyanye ahangaha ahangaha kuko hari habi have tugushyize ahangaha ariko nta hantu bakoherije ubye baguhaye 30 miliyo gukodesha inzu mu gihe cy'ukwezi kumwe inzu nayo ya 30 nayo iri ni ya yindi nyine nayo iri nk'aha handi bagukuye donke bakujyanye ahantu hari nk'aha handi bagukuye uhoje kuhaba ukwezi kumwe mu gihe wari ufite inzu yawe ntabwo se ntuza kunyemera ngo n'ubutegetsi bukorera abaturage uri kumbeshya mu byukuri ubutegetsi rero bushyirwaho n'abaturage amatora yo mu Rwanda byo ntagahoma muntu biragoye kuba umuntu yayasobanura duhere ku matora ya perezida wa repubulika yo mu mwaka w'ibihumbi 2017 ndibuka abantu bari gutanga inani bazana ibiseke basobanura ko bashaka ko hasubiraho perezida wa repubulika memo njyewe ubwanjye mfite urupapuro banzaniye ngo ninsinyeho n'ubuza gukurikira banza hari aho twabyanditseho unabyanditseho tanashwana n'abayobozi ngo ninsinye ngo kumurashaka ko ngo itegeko nshinga rihinduka koma ndabyanze ntabwo none se ndabishaka koko ntabwo mbikeneye icyo gihe baraje barusigira umugore ngena nagiye ku kazi aho ntahiye baramye ngo ninze nsinye ku rupapuro ajya ntabwo narusinyaho nindi basubize ntabwo ndubasubiza ndibuka icyo gihe byangejeje ko nageze kuri burugadi baragiye kujya kumfunga babona abanyamakuru bari kubivugaho biki barandikura ariko se koko icyo gihe urumva iyo nkiza gusinya ninjye bari kuba nsinye icyo gihe se ubutegetsi bushyirwaho n'abaturage rero urumva demokarasi yo rwose mvuze ko turi kuri zeru naba mbizamuye turi kuri mwe demokarasi yo ntayo rwose ntayo dufite ni koko igihugu cyaciye mu mateka akomeye ariko ntabwo abanyarwanda dukwiye kwifuza ko kizaca mu mateka nk'ayo kubera icyo cyaciye mu mateka akomeye rero ni amakosa yakozwe mbere ayo makosa akomeye yakozwe mbere yo gufungirana abaturage yo kubatekereza kubashyiramo ibintu bibi byose bakabikora
niyo yaje kuzagusha igihugu cyacu mu bibazo bikomeye kuriya. Mu rwego rwo kwirinda rero ko ibyo bibazo byagaruka no kuba tutakongera kubiha gutkora ya makosa. Ya makosa kuyakora no gukosora muturaje akerekana ikibazo aho kira akerekana mbere. Ndonke umuntu agafatirana ibintu byose nta bitarari amazi ukayafatirana tarari inkombe. Sindatangira kugira icyo nkora ariko navuganye n'umuyobozi twiteguye gutangira vuba gukora. Twiteguye gutangira vuba dutegereje ku gihe kigera twatukiri kuruhuka urumva dufite imiryango dufite abamwe nkanye mfite abana hari ibyo twagombaga kubanza gukemura gatoya ariko nta gihe cy'icyumweru tube twatangiye kugira ibyo dukora mu gufasha abanyarwanda mu gutanga umusanzu mu kubaka igihugu cyacu. Ijambo rya nyuma ni kubashimira no gushimira abanyarwanda bose batubaye inyuma mu gihe cyose twamaze muri rya rugendo no kubizeza kugumya kuba kumwe nabo. Numva nibyo. Murakoze namwe.